Safari wakavuyemo. Ese murazi? Ni umuntu uza hariya ruguru, umukarani. Yari ari kumbeshya ngo avuye mu cyaro, ngo amatike yategesheje. Nimba ni umukara. Kandi rwa bansaba akazi ngo nze azanzanire amakara. Nanjye ndumva. Action. Cara ahubwo mbwira neza, umuntu araza ambeshya ngo avuye mu cyaro. Mata rero hari umushyitsi ugiye kuza, bawitegura ushake ukuntu wamutekera kabisa, aza asanga ibintu hano gusa n'ibyo kunywa, muteke ifiriti n'akanyama atatunyuzamo ifi utabona ko dukina. Icyiza ni ukubivuga ariko utanayaga. Isuku dukina, imiryango iri aho ubu. Ikibazo se? Wabuze amafaranga yo Ukamwibwirira neza ikihe kibazo ko numva? Ino miryango yose umwibiri itatu ingahe, wabura amafaranga yo guhaha? Hase ko bagwangamye, menya aho wajyana. Urumva rero udakeneye gutanga guhaha ngo nta mafaranga ahari, kanze nitumirize vuba vuba isa n'ipirawu y'umuceri n'inkoko. Aho waba unkuye. Umva, nturi kubirya hari kubanza nywa, nakubwiye ngo uhahora byanze ntabyo. Najya gukora muri ya ndani y'itsinda. Ariko waba ucereye, wavuga se kuri ko turi kurya twenyine, umugore yawe ntabwo ndi bukure, ariko nataha ndakwikubitira. Yalala, ngeze njyabonye nziritse ku nkoni. Ako gasuzuguro usigaye ufite urambwira. Yewe, nanjye mfite imbaraga mu mwanya akirwanaho. Vuba vuba bara. Akagabo k'amafuti koko kabona ko gafite amafaranga. Ese twubahane, imiryango iri nakweretse yose ntabwo ari iyanjye. Usibye guhora mu bukote bwonyine koko, za bodaboda zakuborereye. None se Nze mbikore, mugabo mwiza. Kirava bari mu nzira, ugenda uhaha ibiro 5 by'ibirayi na litiro y'amavuta, ugende n'ahari ku ibagiro baguha agakoko, uze ukaranga abashyitsi baze kurya neza, uzane n'agakaziye ka byeri. Ni uguhimba uburyo ubivuga. Nyine abashyitsi bataza kuricisha. Ni uguhumva ubivuga n'amafaranga uri kumva. Wageze ugafata agatabo ukajya kuri banki, amafaranga ni ikiguzi. Nzi ko wagiye. Gira vuba, haguruka ujye kwicara, njye nzaguhahira ntuzanire n'amafaranga iwawe. Ubu abashyitsi bari mu nzira. Kariyezi. Uzi aho tubika ntabwo uhazi, hari aho mubika. Niwe. Oh! Ariko Ya, si ukuburana, si ukuburana, imyaka myinshi. Waragiye urakura. Ya. Ndaguherukaga mu myaka ya kera kabisa. Ubu ngubu ubaye ikibogari. Ntaha nyine mba ni Kabisa kabisa. Karibu nyine tuba. Mugore araha ariko. Aya katwicare hanze tube tuganira kabisa. Ariko ngo warabuze. Wese ukwiburisha. Ubu naragiye akazi kambana kenshi. Ubu ariko nawe uraho kabisa. Ntaho. Cyane ubona ukomeye kabisa. Uvuye mu cyaro, nategesheje amatike, nakatishije. Nari nzi ko nari nzi gusura kabisa, ariko urakomeye. Mukajya ese ko hanahirwa? Kabisa sha. Aha nahabura Kereka haje nk'umukira akanyihera amanota. Kabisa amanota uzayabona. Ari tubizi ko uzaza na madamu yari ari. N'akazu kanjye wagateguye. Inzu hano ni iwawe, niba nguhaye karibu uze kuwucura, uraza kumbaza inzu z'amafaranga yinjiza ngo Satani. Wiraka wirakazwa n'akantu gato nari natezaga. Ibintu byo gutebya ku mafaranga, uzi inzu amafaranga yinjiza hano mu rugo? Niba chambrette ari 50,000, nkuremo umupangayi ngo ugiye kuyiryamamo. Bose barimo. Natebyaga. Watebya. Ako nuraka ni. Ariko abantu bo mu cyaro mwabaye. Oya, ntabwo twabaye neza. Murabona umuntu ateye imbere ngo. Nawe Tofi, twarabanye mu cyaro, ubu mu cyaro nawe wahita avuga ngo varateka musunikiremo hari ababamo. Umuntu aba yarabivunikiye, reka tuba twaravunika. Vunika nyine, waravunitse. Ntuzumve ngo si mu Ntabwo uzi Kigali guhinga. ngo twarakize, turi tuba twaraje kera twarakoze ibiyeti ibiki twarakoze, natwe tukabona tubigezeho. Kabisa ndabibona kabisa, waravunitse. Nkavunika se, ibintu aba ari imvune. Ari imvune kabisa. Kugira ngo uzakore ikiyede, ugure ikibanza wubakishe, ni ibintu biba bitoroshye. Urebe igihe naziye muri Kigali. Tofi nawe ntabyawe, amazu nimba uyafite ubu ngubu uyafite kabisa. Umuntu Mwiriwe. Sava bakavuyemo. Ese murazi? Ni umuntu uza hariya ruguru, umukarani. Yari ari kumbeshya ngo avuye mu cyaro, ngo amatike yategesheje nyine ni umukarani. Kandi rwa wanze bakazi ngo nze azanzanire amakara. Nanjye ndumva. Action. Cara ahubwo mbwira neza, umuntu araza mbeshya ngo avuye mu cyaro. Ava mu cyaro twahuye Nyabugogo avuye ateze inuza arimo arazinaha. Ajya? Ngazi ntangaje kureba aho bose nk'abatarana bikubwira. Aha njyewe ubu nibwo aje asura, arampamagaye ngo avuye mu cyaro, ngo aze asure. Njyewe ubu yarambwiye ko avuye mu ntara. Hafi ibibazo bibaho koko. Uyu niwe mushyitsi wabunzaniye koko, mana yanjye? Ah, ubwo ni umukarani urambye mu kazi. Nubwo Genda kubwiye ngo Satani Yari ni ibiremwa yanampamagaye by'Imana ngo amatike yashyizeho. aramushyiranye nimwoherereze. Ese se baba bakakora 500 ku munsi ratwe yambwiye. Amafaranga yanjye nyine itike arayitse. Uvuye he? Ureke imitwe ngo uvuye mu ntara, uvuye he? Vuga ibyo uvuga, ariko ureke kwigira ibyo ngibyo. Ibyo ni ibiki uba uri kare kose se uba uri kubeshya ibi? Akabazo nari nagize, niyo mpamvu nakwakaga amatike. Nagurishije amavido y'abandi hari haruguru, niyo mpamvu nari nagize ikibazo. None se wajya uvugisha ukuri? Iyo umbwira neza nari kuyakwiba. Twabanye neza nyine, nawe ndabizi nyine, umbabarire. Iyo utambeshya ukambwira neza sinari kuyaguha. Ko izo nyama mwateguye mubanze muzi. Jesus is Lord. Gateze ko mushyitsi Ndi umushyitsi. uvuye mu ntara nk'ahantu kure. Wari uzi ko nziranye n'umugabo wawe. Reka reka, ahubwo se nyazo usura two tuziranye natwe wundi mushyitsi. Genda, genda umushyirireho ibijumba n'imyumbati kuri gaze bishyire. Wamuha. Uzatwubaha n'iwanjye. Adahari. Ndanabyanze. Hari hariya. Ugenze bake. Ndaza kutwita ko nawe irindi. Si ko mugiye kubwira kandi byari byaba. Abana bacu nyine turaza kubaha izisigaye. Uyu yirira ibyo mu cyaro binamukomeye, dore ko ari n'umukarani abakeneye. Iyo umuntu ari ugenza make. Inyama ziheruka mu myaka 3 ishize. Tuzi ko ejo 10 mwari kuba koko mujya kugura inyama ntabwo bari bazana. Wapi kabisa, mumfashe kabisa. Uzi ko amakara nyazanira kugiye mabuja. Ahubwo nyine baciyeme. Genda umuzanira, akaba kwa kundi nk'uko ibimeze kure, ufuneho ka kandi gatonya ko ku ruhande umwaka Criminal offense. ushyiraho n'agasozi. Tonde. Wumvishe ko umugore akwitondesheje se? Genda uzane. Genda jya kurya akanyama kamwe ndamuhaye umutwe wanjye. Ngize imitwe. Umutwe se wawe tumushyiriremo kurumuri. None se inkoko ni nini, nukuraho kariya kababa gatonya ukakamuhereza n'umuceri n'agasosi. Ntibishoboka rero. Araba ariye inyama. Ntabwo bishoboka. Ujye kubimuzanira. Nta kibazo, genda umuzanire. Twumvikanye ko uragita ko nanjye nkagira Ndarya. abana bawe. Igisako kibaba baramuzanira umutwe. Ntacyo urya umugongo. Ese kari akantu ko ku ruhande karengaho niko wakwima umukiriya? Yasanga nagenda. Nawe ajye. Ifata umunsi wa kugira utanzara akanyama kamwe. Imyumbati ikomeza abakarani kazi ukora akazi k'ibanze ushaka gutwika. Iyo wabimenya. Inyama zituma n'abantu basaza. Uretse gato, uretse gato, iyo mubishobora wabimaze. Ushobora guhisha ukaziye tw'abandi se tukaziye batujyana. Njye wambwiye ko namuhaye n'itike y'20,000. Naguhaye rero rya niryo ari mu itsinda. 30. Uragenda ukajya kuguza ntabizi. Yego. Ubu rero urumva ugiye kuzabaraho imitungo, ngiye kugusubiza mu cyaro. Oya, ntabwo nasubira mu cyaro. Ahubwo se mwakijyaniye mukamujya gusura ku isukari bimeze. Ntabwo nasubira ku cyaro. Ubwo arandembye rwose. Ninde ukureba? Wahinga. Urabona boss wanjye ari wowe uhinga. Si ubwira ngo ngiye njye gufata amasuka wawe. Ibyo mu guhinga. Wareka iyo ari wowe. Wafata amasuka. Nubwo ari umugabo Urabona umugabo afata amasuka gute? Ya uretse yaje atari ataje guhinga, ahubwo nubwo akazi umugabo Ndi ari mu mitwe yanyu hamenywemo igifu. Waje kundira Wagiye imitungo. Wagiye mukajyana ukajya guhinga. Rero yarakubeshye ngo afite imitungo ni iyanjye. Iyi wese ayikuye nakubwiye. Turashize none. Tukirukanye. Yawe. Gushakisha amakuru tukajya mu cyamuzi rubya wigendera. Itonde winukira umugabo. Tuba twaravuye. Natwe mbona Twashinzwe Gute sinari imitungo abiri? Niyanjye rube wiyitirira nyine. Ndumva uyu mugabo yaturutse mu cyaro rero aje kudushwanira. Ntabwo mfashwa. Chéri, twibanire neza agende. Ntagenda ubwo ntabwo twari tumukeneye. Twifitiye n'amazu menshi. Nagira ngo ubwo amagambo muvamo buriya. Aje kuduswanisha cyane. Nyangufi. Twibere mu mahoro nk'uko twari Cyangwa bakazi ko Bibanzanyemo ko mu rugo. Igiti cyo kunserereza. Ko mu rugo urumva atazanyirukanisha. Things say they why. Kandi twifatanyije. Ako nyine nawe wikicira wikizamura ngo wihe amapeti menshi. Njyewe ndabizi neza kabisa. Umuhaye akazi yazanyirukanisha kandi twarayivuze. Ahubwo hajya ava namvire mu kanwa.